muri kano kanya tugiye kubigisha uburyo ki wakoramo buji, ariko abantu benshi bashobora kuba batakwishimira cyangwa se bataryoherwa no kuba bareba uburyo ki ushobora kuba wakora buji, bitewe n'uko buji zitagikunda gukoreshwa n'abantu benshi muri kino gihe. Murabizi abakera bajyaga bacana umuriro w'inkwi bakavumbika kugira ngo babone urumuri, bamwe bakabona urumuri rwaka, abandi bakabona urumuri bari mu barota. Nyuma urwo rumuri ruza kuvaho, haza kuzaho agatadowa abenshi bakagakoresha, abo ni abari bamaze kuba hari aho bigejeje. Agatadowa kaza kuvaho, haza kuzaho itara iringiri ry'ikirahure. Abenshi nabo bakajya bakoresha agatadowa, abandi bagakoresha iryo tara ry'ikirahure, ariko nyuma haza kuzaho abisumbuyeho gatoya batangira gukoresha buji. Ariko mu gihe itadowa ryabaga ryashizemo icyo twakwita peteroli cyangwa se n'ubuki cyitwa peteroli, ndetse na rya tara ry'ikirahure ryaba ryashizemo peteroli, hari abantu bifashishaga ikibingo. Hari abantu mwe murareba ino video mukabona ukuntu mwajyaga mukoresha ikibingo kugira ngo mucane, abenshi bakagenda bakizunguza kugira ngo babone ko umuntu yabona urumuri cyangwa se yabona ukuntu ahantu habona. Hari benshi barimo kureba ino video bari mu kigero nk'icyanjye cyangwa se bananduta, bakoresheje ikibingo mu buryo bwo kugira ngo babone urumuri. Abakire cyangwa se abo twakwita ko bamaze kugira ubushobozi bwo hejuru baje kuza gukoresha icyo bita buji. Ariko buji ziza kwamamara kubera yuko nta mwotsi mubi zagiraga, cyangwa se ngo usange zifite umwotsi ahantu hagiye hatandukanye, kubera yuko byari ibisirimu by'icyo gihe abantu bakoreshaga buji. Ariko muri kino gihe buji ntabwo zigikoreshwa cyane, bitewe n'uko abantu haje igisirimu. Abantu benshi basigaye bakoresha amatara, imiturirwa myinshi icanye amatara, imidugudu myinshi icanye amatara. Bamwe bacana amatara y'umuriro, abandi bagacana amatara y'izuba, izo twakwita pano soleye. Urebye pe buji ntabwo zigikoreshwa cyane. Ese kubera iki waba tugiye kwigira hamwe gukora buji kandi ibyo bintu bitagikenewe n'abantu benshi? Ni iyihe mpamvu? Urabizi yuko n'abazikoresha buji ubu ngubu ni bakeya. Abenshi baracyazikoresha mu mihango imwe n'imwe, cyane cyane nk'abantu bo mu kiliziya, muri kiliziya Gatolika barayikoresha bagiye kubatizwa cyangwa se bagiye gukora n'indi mihango, bajya bakunda gukoresha buji. Murabizi abakristo cyane ku gihe cya Pasika bajya bakunda gukoresha buji, banacana n'itara rya Pasika. Abenshi banakoresha buji muri cya gihe cyo kuba barimo mu mihango yo gushyingura. Ariko ibyo nabyo haba muri kiliziya basigaye bakoresha buji artificielle, ukabona ko ari buji uri kure ariko wayegera ugasanga nayo ni amashanyarazi. Ndetse no mu gushyingura k'ubu ngubu abantu benshi babona yuko ari buji, ariko wayegera neza ugasanga ntabwo ari buji, ahubwo ugasanga ni artificielle. Ubwo nyine ugasanga kwiga gukora buji nanone biracyarimo imbogamizi ko nta bakiriya uzabona. Ese nawe ntuzayikenera? Ese ni impamvu tugiye kwiga buji. Abantu benshi ba kera twabanaga bari bazi yuko iyo umuntu yacanaga itara mu nzu, hari n'igihe wakingaga amadirishya ugacana itara mu nzu cyangwa se ugacana buji mu buryo bwo kwirukana udusimba tugenda tuguruka, cyane cyane imibu. Ubu ngubu kubera wenda itara cyangwa se ducana amatara menshi cyane y'umuriro, cyangwa se amatara aya ngaya ya pano soleye, ibigendanye n'imibu murabizi ukuntu yatuzengereje, haba muri ghetto, haba mu nzu iwacu, haba mu kazi aho dutuye n'ahandi hagiye hatandukanye. Ariko abakera bajyaga bacana iryo tara cyangwa se bagacana buji mu buryo bwo kugira ngo ahantu hasusuruke, ariko nta n'umubi
akenshi wajyaga uhagaragara. Niyo mpamvu ubu ngubu twabazaniye kongera kubigisha gukora buje, ariko noneho tugashyiramo umwihariko, tugashyiramo impumuro iyo bita essential oil iza kuza kugufasha gutuma nuyicana ya buje nubwo uraba wacanye rya tara risanzwe kugira ngo ubone neza, ariko n'akabuje kawe kagacana kakaba kari impande yawe, kubera ko kari buze kuza kugufasha gutuma kirukana ya mibu. Ugasanga ahantu uri burare ubanje gucanamo ya buje yawe, ahantu muri salo urimo nko gusoma igitabo ubanze kuba wacanamo buje yawe, ahantu mu tubari tugiye dutandukanye, ahantu abantu bakunda kuba baganirira ukabanza gushyiramo buje yawe ukayicana, ikabanza ikirukana utwo dusimba cyane cyane imibu. Ni muri ubwo buryo rero, niyo mpamvu ukwiriye kuba wareba ino video, niyo mpamvu ukwiriye kuba wakora gukora buje, ariko by'umwihariko dushyizemo akantu gashobora kuba kadufasha gutuma kirukana imibu. Tumaze kubona impamvu nyinshi zatuma twiga gukora buje, kabone nubwo itagikenewe n'abantu benshi, ariko nuyikorera bizagufasha kukurinda bimwe na bimwe nk'uko twabibonye turimo turatangira. Niba wihutishije ino video utabonye amateka y'uburyo ki urumuri n'itara byagiye bisimburana kugeza ubwo turi mu kiragano cyo kuba ducana amashanyarazi, ese ni ibihe cyangwa se ni izihe mpamvu zatumaga tutabona imibu n'utundi dusimba tuguruka mbere ariko haza amashanyarazi, imibu ikaba yariyongereye? Ukwiriye kubasubiza inyuma ino video ukabanza ukayitangira wiheramo hagati, kubera yuko buryo watangiye video bigufasha kuba wasobanukirwa neza kurenza uko waba wahereyemo hagati. Aka kanya rero, niba umaze kwemera ko tugiye kwigana mino shuri ryacu hano kuri YouTube channel ya Home Golden White TV, muri kano kanya tega amatwi neza, tugiye kubanza kwereka ibikoresho dushobora kuba twakwifashisha turimo gukora buje yacu, tukwibutsa yuko turibuze kuza gushyiramo n'akantu keza cyane kari buze kuza kudufasha gatuma yuyicanye ahantu uri utandukana n'umubu. Igikoresho cya mbere turaza kwifashisha isafuriya cyangwa se agasafuriya kacu. Igikoresho cya kabiri turaza kwifashisha iforomo ya buje. Murabona ko aka kantu kajya kumera nka buje koko, ariko iyi ni iforomo. Aka nako ni agaforomo. Buje ishobora kuba usibye kuba wayitegura mu nzu, ariko ushobora no kuyitegura mu nzu ifite n'agasura ubona ko ari keza, ukabona yuko gashimishije. Urabona naka ngira ngo urakabona, urabona ko ari akantu gashobora gutuma ukareba. Uru ni urudodo. Abantu bazi buje babona ko iba irimo urudodo narwo turaza kuza kurukenera. Ibyo ngibyo rero ni ibikoresho turi buze kuza gukenera ku bigendanye no gukora buje yacu. Turaza kuza gukenera rero n'ibindi bikoresho. Turaza gukenera icyuma cyacu turaza kuza kugikenera. Noneho nyirizina tumaze kubona ibikoresho, ntago buje ikorwa n'ibintu byinshi cyane buriya, reka da. Buje ikorwa n'ibintu bikeya, ushobora no kubura bwikange cyangwa se kuvuga ati burasa ni kuri buje bayikora tikumbi. Rero komeza kuri ino video uraza kubona uko buje tuyikora. Dukomeje nuko dukora buje yacu, iki gikoresho cyangwa se ino ingredient yacu bayita paraffin wax. Ni igikoresho cy'ingenzi mu gukora buje yacu, ariko ushobora kuba udafite no paraffin wax. Abantu benshi bayumva yuko nk'abantu bajya mu misa cyane cyane kuri Pasika, bajya bumva ngo nk'uko runo rumuri rwabayeho kandi rukakorwa mu bishashara by'inzuki. Iki nicyo bita igishashara cy'inzuki, ariko batunganyije kikaba gikomeye gutya. Iki ni igishashara cy'inzuki. Ubwo rero ushobora gukoresha kino gishashara cy'inzuki cyangwa se ugakoresha ino paraffin wax. Icyo wakoresha muri kimwe cyose gishobora kugufasha gukora buje yawe. Ese biraza kugenda gute cyangwa se biraza kuza gukomeza gute? Turaza kuza kubona buje yacu gute, biraba byagenze gute. Ntimuze kuza kwihutisha, ahubwo mukomeze mukurikire neza akantu kandi niho biri buze kuza kugufasha kubona uko wakora buje. Tubibutse yuko impamvu turimo gukora no buje
kandi abantu benshi basigaye bafite uburyo buri artificiel ahantu hakoreshwaga buje haba mu kiliziya ugasanga harimo itara ukajya ni buje ariko na artificiel, yaba mu gushyingurwa ugasanga ni amabuje ariko artificiel. Aha dufitemo umwihariko yuko ino buje yacu iri buze kuza kuba ifitemo aka essential oil cyangwa se agahumuro kwa kundi birimo kwaka akotsi gashobora kuba kakwirukana imibu mu nzu. Ushobora no kwicana nk'umutako ariko igakora umumaro wundi urenze. Abantu tugiye kwigana rero mukomeze mukurikire, niyo mpamvu twaje hano. Turaza kuza gufata runo rudodo rwacu murarubona, uru nurwo twakaseho. Turaza kuza kurucengezamo hano hasi. Hasi harimo akenge kuri ino foromo yacu, tukwibutsa yuko uramutse nawe ubikeneye ugakenera ino foromo ya buje, wazaza kureba kuri nimero ziri kuri screen yawe, ukazaduhamagara tukareba uburyo ki twakugezaho buri gikoresho cyose uri buze kuza kuba twifashishijemo ahangaha. Ahangaha murabibona yuko ndimo ndagerageza kuza gucishamo kano kadodo kacu. Urabona ko nkanyujijemo. Ibi ngibi narimo nagana n'umuntu mu minsi yashize arimo kumbwira yuko buriya ukomeza kwitoza cyangwa se amaso yawe ukayatoza kuba arimo kureba utuntu dutoya, nkuko wafata urudodo. Abakera murabizi gufata urudodo ukarushyira mu rushinge. Ibyo rero ugakomeza kugenda ubyitoza, ubutoza amaso yawe kudasaza. Ariko abantu benshi basigaye bitoza kurebera muri televiziyo cyangwa muri telefone gusa, ugasanga ntabwo bitoza utuntu dutoya. Niyo mpamvu rero ushobora no kuba wagenda ugatembera ukareba ku musozi wa kure, ukagenda ureba ibintu biriho, uba urimo kugorora amaso yawe, ugatuma amaso yawe ubona yuko agifite ubushobozi bwo kureba. Ahangaha rero murabona ko nanjye mbashe kuba nacisha mu kenge gatoya nifashishije akadodo gatoya. Ariko ushobora kuba amaso yawe yarapfuye ukajya ujombamo nk'ariya. Aha rero bimaze kubikora, ndaza kuza kuzinga cyangwa se kuzinga. Nshobora gufata kano ka parafini gatoya nkakataho kugira ngo nze kuza gupfuka kari akenge kataza kuza kumbera imbogamizi zo gutuma haza kuza kuba ninsukamo intu zacu yabo. Nkaba nagashyiraho gutya. Ubona ko ngashyizemo, ndagafatishije kano kabuje kano kadodo kanjye mbaye nk'ugashyizemo. Noneho ndaza kuza gupfukaho hano. Nimara gupfukamo hano, ndaza gutereka ya fomu yanjye. Murabizi ko buje abantu benshi bayibonye iba urudodo rurimo hagati kugira ngo ize kuza gushira neza. Iyo urudodo rwawe ushyize ku ruhande, buje ishira nabi, ugasanga irimo kugenda uruhande rumwe. Abantu kera murabizi, abantu muri ino video mwarakoresheje buje, murabizi yuko hari igihe nka buje washoboraga kurimo gushira uruhande rumwe ishaka gutwika ikaba yagutwika. Ariko hano urabona yuko ndagerageza urudodo we nshaka akantu nze kuza kwiyaranja nkazinge neza. Urudodo kanye nkazinge neza. Imara kugazinga neza, ibi ngibi utarari imboga wirira amafiriti gusa ntabwo ushobora kwabishobora. Gusa kujya murya n'imboga. Akadodo kanjye nkazinge neza, nze kuza kwifashisha akaba ndi buze kuza gushyiraho. Nindangiza ubwo nze kuza kureba uburyo ki kaba karimo hagati. Biraba byiza ko nza kuza kukagorora, mbe nkakagorotse neza kugira ngo bize kuza kumfasha, kandi ngashyiremo hagati. Urabona ko ndi buze kugerageza nkashyiremo hagati k'akadodo kanjye. Ubu ndimo gutegura iforomo. Yego, ndimo gutegura iforomo. Karabona yuko urebeyemo nisukamo karaba kari hagati, cyangwa se nkaza ku muntu mu gihe ndimo gusukamo uri buze kuza kumfasha ku buryo kano kadodo kanjye karaba karimo muri buno buryo karimo hagati. Urabona ko karimo hagati. Iyi ni iforomo yanjye. Twigeze kubona yuko ahangaha naho ari iyindi foromo ushaka kwifashisha nayo. Ushobora nayo kwikatira akadodo. Ahangaho nabyo ni uburyo ki bumeze nka maji. Aka ushobora kuza ufata urudodo rwawe ukarishyiramo munsi
ukaruzengurutsamo. Noneho mu kuruzengurutsamo ukaza kuza gufata hano ku buryo ndaza kuza gusukamo gakeya kabanze gafate indiba. Ako ndaba ndayagije muraza kuyibona. None ndangiza zo gusukamo, ariko ngerageze n'urudodo narwo ruze kuza kuba rurimo hagati. Tubitsa yuko turimo twiga gukora buje. Mu kwiga gukora buje turaza kuza kuba dukoze buje yacu. Tubitsa yuko impamvu turimo kwiga gukora buje ari uko harimo ibanga. Abo twatangiranye muri video harimo ibanga, harimo akantu musi kongera musubira inyuma abantu batayitangiye. Ese uzi ko ino buje yacu turimo gukora hari ibintu yakurinda cyane cyane ninjoro? Ese ni ibiki? Niba utatangiye ino video rero wumve yuko hari ibintu byagucitse. Hari ibintu yakurinda ariko ntago ari imitongero. Hari ibintu yakurinda wowe usubira inyuma uraza kuza kubibona. Nkuko rero turimo kubigisha uko bakora buje. Ahangaha murabona ko ari ya parafini wax yacu twabanje gukatakata, tugiye kubanza tukayaza. Twamara kuyiyaza tukaza kureba ibikurikiraho. Ahangaha turimo turakoresha gas, ariko wowe hari ikindi gikoresho ushobora kuba ufite cy'umuriro runaka. Ushobora kuba ufite imbabura, ushobora kuba ufite inkwi, ushobora kuba ufite kwiziniyeri. Ukoresha igikoresho ufite, ntabwo ari ngombwa ko ukoresha gaze yonyine, wowe ukoresha igikoresho ufite. Murabona yuko parafini wax yacu yarangije kuba yayaga, yabaye nk'amazi. Ubu ngubu rero tugiye gutegereza ko ihoramo gakeya, ubundi dushyire mu iforomo. Ntabwo ari ibintu byinshi, ariko mbere yuko dushyira mu iforomo nabwiye ko turi buze kuza kubereka ko turi buze gushyiramo ka essential oil cyangwa se ka gahumuro gatuma yo uyicanye kakotse kazamukamo akandi gahumuro gashobora kuba kakwirukana udusimba tugenda ducaracara aho wacanye iyo buje yawe. Nkuko twababwiye rero ko turimo kubigisha uko bakora buje. Ahangaha tugeze murabona yuko ya parafini wax yacu yarangije kuba yayenga. None kiri tuza gushyiramo rero, turaza kuza gushyiramo essential oil. Ni impumuro ariko yo special, kubera yuko niyo izajya idufasha mu gihe tuyicanye kwirukana imibu, kwirukana utundi dusimba twose dushobora kuba turimo turakubangamira mu gihe wicaye ahantu mu gihe cy'umugoroba cyangwa se mu gihe cy'ijoro. Iyi rero ni essential oil dushyizemo, tuyishyizemo kugira ngo ibashe kudukorera igikorwa tuyishakira, ubundi twarangiza tugakurugamo gakeya. Ahangaha turimo turasuka muri ya foromo yacu, turasukamo umuntu agufatiye kugira ngo utaza kuza kuba washyira cyangwa se wasuka urudodo rwe rwajya ku ruhande, cyangwa se akaba ari umuntu udatitira kugira ngo ataza gusuka ku ruhande. Barimo kugenda asukamo mu iforomo yacu, akagarukiriza aho hariya birahagije. Si ngombwa yuko ari buze kuza gukomeza kugira gute gusukamo. Ubu rero buje yacu mu kanya turaza kuza kuyikwereka yarangiye, yabaye buje nziza cyane ushobora kuba wakwishimira nawe kuba wacana. Ariko umwihariko urimo n'ubuhe, nuko ino buje yicanye ishobora kuba yagufasha kukurinda udusimba ducaracara ninjoro. Nkuko twababwira ko turimo kugenda tubigisha uko bakora buje, ariko buje yacu ifite umwihariko. Urabona ko aragenda afasha asukamo, sukamo gake gakeya. Uko dusukamo utungutu, mwibuka ko twazemo impumuro, iyi ngo turayikoramo special, ariko utungutu two tuzanamo n'akandi gahumuro keza mu bigendanye no kuba
uyicanye nko mu cyumba ukaza kuryamamo harimo agahumuro keza, muri salo hakazamo akandi gahumuro keza, hakagenda hazamo agahumuro keza. Ubona turagenda dushyiramo n'utundi dukeya tugenda tutuvangiramo kugira ngo n'ubicanye izemo uduhumuro, kandi murabizi ko ino ntuza yacu no buje yacu ikoranye iza hirya kugira ngo ishusho ibone neza, kugira ngo ishusho ryacu baze kuribona neza, ize kuza kuba ushatse warekera aho ngaho, mba namufashije kugira ngo urudodo rwacu ruze kuba rurimo hagati. N'aha ngaha naho biraza kuba ari kimwe, ndagerageza nawe ushyiramo tumwe tubora aha ngaho bifashemo. Aha tugenda dushyiramo na zino tubora, utu ngutu dufasha kuba tubuze kuba duhumura neza, kandi mu guhumura neza kwayo hakaza no kuba yakwirukana udusimba mu nzu. Abantu twatangiranye ino video y'uburyo ki dushobora kuba twakoramo buje, ariko akaba ari buje itandukanye n'izindi buje kubera yuko ifite umwihariko twagiye dutangira tubabwira, kubera ko ubaye utangira ino video hangaha ntabwo wababonye umwihariko w'ino buje, cyangwa se ntabwo wabonye umwihariko uri muri zino buje uburyo ki twayikozemo. Niyo mpamvu rero ukwiriye kuba watangira ino video ukayireba neza, kubera ko urabonamo inyungu zitandukanye. Imwe nakubwira cyangwa se kimwe nakubwira nk'inyungu irimo nuko ino buje ricanye ishobora kuba yakwirukana udusimba ducaracara mu nzu, cyane cyane nk'imibu. Reka rero tuyikuremo buje yacu. Murabona yuko ino ni foromo dukuyemo kano kabuje kacu. Muribuka yuko abantu twarebanye mo imbere hari harimo utuntu twagiye dushyiramo. Unarebye neza abarimo kutureba murabona yuko turimo turiya nitwo tudufasha kuba yucanye hazamo impumuro, iyo mpumuro ikagenda iganza cyangwa se ipika cyangwa se yirukana twa dusimba tugiye turi mu nzu. Murabona ko n'iyi ngiyi nayo dushobora kuba twayikura. Murabona rero n'iyi ngiyi twayikuramo ndetse n'iyi ngiyi twayikuramo, dukuyemo iz'ingenzi n'izindi nazo twazikuramo. Murabona rero ko izi ari buje zacu twakoze mu maforomo agiye atandukanye. Rero mukaya tugiye kuzicana murebe yuko ziraba zirimo no kwaka.